Konka nkabugabuganisa. Nahabwekyo ninsiima kuba ninkyetwa omurokore. Neebaza kubanga nkyayitibwa omulokole. Yego. Omwana ku yaafiire. Omwana bwe yafa. Nkashaasha. Nahurira nga nfunye enyiike. Naasaasira omunda. Ne nfuna enyiike eri. Naayanga kworeka ekanisa ngu Nesiraga nsaasire. Ekkanisa nga bwefunye ekiwundu. Ku naatwaire omwana ku yaakaba. Omwana bwe yafa. Naashora yaahika aha munwa gw'eirwariro. Atuuse mu mulyango gw'eddwaliro. Ku yaakabire. Bwe yasirika. Naareebareeba. Ne ntunula eruuyi n'eruuyi. Naagira nti, Ku ndikurogota aha Mwoyo wa Ruhanga. Bwe njogera bibi ku Mwoyo Mutukuvu. Nti tindisaasirwa. Sigenda kusonyiyibwa. Ka musiime. Leka amwebase. Ka ncureere nsiime. Nkakkane neebase. Mutendereze. Mugulumize. Ahabw'okuba niwe ampaire. Kubanga yampadde. Niwe yaayaga. Era yaggyeewo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nkagambira Abaganda nti Yesu naajuna. Gambira Abaganda nabagamba nti Yesu alokola. Naabagira nti ti nshonga n'obu yaayaafa. Si nsonga kubanga afudde. Ti nshonga n'obu yaataareeba mwana we. Nsonga newankubadde talabye mwana we. Tihariho ekirintaanisa n'okukunda kwa Era Ruhanga. ekisobola kunjawula n'okwagala kwa Amen, Katonda. amen. Tihariho ekirintaanisa n'okukunda kwa Teri Ruhanga. ekiri Amen. ekya mu maaso ga Mukama. Naagira nti mwena murokokye. Mwenna mulokoke. Ekiribabaho kishangye mugumire nkaanye. Ekirituuka ku bulamu Amen. bwammwe kisange nga muli banywevu. Ku naarigira aho. Bwe nava mu kifo ekyo. Twatwara maito ow'eishezaara. Twala omulambo eri wa ssazaala. Naagambira Mukama nti nyenda oyemerere aha Mukama ne rubaju mugamba rwangye. oyimirire ku luuyi lwange. Ngambe eiziina ryawe. Njogere Yego. erinnya lyo. Iwe yemerera aha. Awo oyimirire wano. Aa, n'obu kyanikiremeera ekindimu. Ankubadde nga kizitowa ekiri Aa, ku bulamu ijo yemerera aha. Jangu oyimirire wano. Oyehimbisibwe. Batandeeba bakureebe. N'okundaba era balabe gwe. Ka nkugambe okukira oku ndakugambire. Njogere okusinga bwe Yego. nali nkwogeddeko. Naamugamba. Ne njogera ku Katonda. Kwonka hariho kati akaabaireho. Waliwo akalala akaabeerawo. Ku twatwaire eshanduukye omu kanisa. Sanduuke bwe twagitwala mu kanisa. Yaaguma aho twashutama, abaana boona baaruga Kampala, abandi baaruga owaitu, boona baashutama omu kanisa. Nibatuura mu kanisa. Haija omubuurizi. Wajja omubuurizi. Nk'oku ogwo anyemereire omu maisho. Ng'ono bw'ayimiridde mu maaso gange. Ati imwe muuname. Naga musirike. Hati nihenda kwija bishopu. Twagala kujja bishopu. Hati murundaane esente, taine sente z'ebyokurya. Sente z'ebyokurya n'ebirala. Hati hariho esente z'ebyokurya. Ati Murundaane esente z'ebyokurya. Sente z'ebyokunywa. Mureete esente. Mureete esente. Naagira nti, Nainamamu. Ne nsobola okuba nga nkutama. Naayemerera naagira nti. Ne ntunula waggulu Naagira nti, bwe nti. Omwoyo Orikwera mpa obwengye. Ne ngamba, Omwoyo Omutukuvu mpa amagezi. Abantu ab'enyima yangye abaana abarugire Kampala Bali batandika emabega kurira. yange abavudde e Kampala era. Naabagiramu nti, Ou naabaire ndeeba eriisho, ndireera eriisho ribi. Ne mutuna eriiso ebbi. Naagira nti, Ekyo niinye ndikukibaasa. Ekyo nze Naakora akisobola. omu nshaho. Ne nzia mu nsaho yange ne muwa. Toora sente. Kwata Yego. sente. Naakomoorera ekanisa yoona. Ne nsumulura ekanisa yoona. Imana ihabwe icyubahiro, Imana iguhe umugisha. Mukama aweebwe ekitiibwa era akuwe omukisa. Nkagambira ogwo ndi aha rubaju. Buulira ono oli ku luuyi lwange ono. Nti, Mwihe amaisho ahari Kankunda. Mugye amaaso ku oyo Kankunda. Mugate ahari Ruhanga. Mutunuulire eri Ka turiise Mukama. abaheereza. Tusobole okuba nga Mugumisiririzemu. mugumiikiriza era. Naayoreka embabazi. Ndaga ekisa. Kwonka omundu omuri Naye nga munda mu nze. Nga nyine ekiina ky'obusaasi. Nga nyina ekiwundu eky'enyiike. Twamushendekyereza naataha. Muwerekera Kwonka naaguma n'ekiina ky'obusaasi. Sigala nga nyina ekyo ekiwundu. Mbwenu ku mbe ninduga owaitu. Nde nga nva ewaka. Bangira ngu Teo. Bagamba Musumba Teo. Ngu Teo ngu ari okwo. Musumba Teo ari Naagira nti eno. ka nkiikame. Ka nsobole okuba nga nkyama. Njuumare omu maisho ga Mukama. Ngende mu maaso ga Mukama. Akaasiriizaho aha. Mukama ayinza okuba nga Akaasiriiza. akanyembeera. Ngo bambe. Haleluya. Amen. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Naagambiraho bakye abaana bangye. Mbuulirako batono nnyo abaana. Naabagira nti ka naaza naaza owa Teo. Ensi wa Musumba Teo. Kandi nabo bamwe nibo bangambiire. Ate be bamu abaabingamba era. Nyine bingi aha mutima. Nina bingi ku mutima gwange. Naagira. Ka ngende basabira. Nti kitagaruka, ekyo ekikopo ntagaruka kukinywa. Kino ekikompe muleme okuddamu okukinywa. Oba obusaasi tutagaruka ku busaasi. Obulumi buno buleme okuddamu nate. Konka nyowe ekinkusiima Mukama. Kyeneebaliza Mukama. Omwana ogu akatuura ataine nda. Abeera nga talina lubuto. Najuumara ahansi y'ebigere bya Ruhanga. Nengwa wansi w'ebigere bya Mukama. Yatunga enda. Abeera lubuto. Nagira Mukama nti ndyatwara ekihaabwayo. Ga Mukama ndireeta ekiweebwayo. Ky'omwana gw'entaama. Omwana gw'endiga. Ku yagizire enda amezi 2 kandi oba ahikize emyaka 3. Yafuna lubuto emyezi 2 ate nga aweze emyaka Neirikanga 3. nakitwara tenategereza kuzaara kwe. Bwangu saalindirira okuzaala kwe. Nakyerezayo. N'empaayo ekiweebwayo. Natwara ey'ejigija. Etwala eri ekituufu. Ejigija. Nkaharaganisa Mukama emwana gw'entaama. Nali nga maaso ga Mukama neeyamye omwana gw'endiga. Natwara yejigija yenta. Ntwalayo endiga enkulu. Ate kuyaizire kuzaara. Agenda okuzaala. Yatugira ati nyowe kanze w'omushumba wanje. Kangende w'omusumba wange. Nze kuhayo ekihabwayo ekinaraganisa. Ngende kuwaayo ekiweebwayo kye neeyama. Yagende akayo. Era n'agenda n'awaayo. Mbwenu ekinkusiimira Mukama. Kineebaliza Mukama. Hariho emiguha enkomire. Tewali miguha eginsibye. Ahabw'okuba nkakomoroka. Kuba asumulwa. Ate nkabuuza. Nkabuuza era. Ate ogwo omwana kayazaire akagenda. Omwana nga yazaala era n'agenda. Nkaninja kutwara ekihabwayo. Nali nga nwanidde okutwalayo ekiweebwayo. Nali nkaninja kukireka. Oba naye nina okukireka. Hati aho. Awo wakati. Konka Ruhanga wange otarindeka. Katonda wange atandekereranga. Nakitwara kiruho. N'empaayo ekiweebwayo era. Nawe yakitwara kiruho. Naye n'akitwala ekiweebwayo nga mulamu. Yesu ni mulungi. Yesu mulungi. Teo. Sumba Teo. Nyokuna timba amaju nakushabe najja ntikana omwana muto. Bibi ningamba mwana muto. Nakuhonga omushagama. Nenkunyika musaayi gwa Yesu. Ahabw'okuba hariho ebikuremera. Kubanga waliwo ebizitowe. Nkaimwe abaana bato. Nga mmwe abaana abato. Kandi nyowe nkazunwa ndi muto. Ate nalokoka ndi muto. Igire nanga nkubwire amagambo ya Bibiliya nkukomeze. Sembera wano kubuulira ebigambo bya Bayibuli osobola okuba nga nkugumya. Otongera kulira. Toddamu kukaaba. Mushumba. Urunyarwanda ni Ndi umunyarwanda ahubwo nashatse mu banyankore rurandushya mu kuruvuga. Reka ndukubwire rero. Reka ngukomeze. Imana Katonda. Reka tugaruke mu buzima bw'isi. Ntabwo umusirikare ashobora kubona rank. Umusirikare tebasobola kumwambaza eri rank endala atagiye ku kosi. Nga tagenze ku kosi. Ajya ku kosi. Agenda ku kosi. Akayikora. N'akikola. Agakubitwa. N'akubibwa. Bakamukoresha push up. Bamukozesa zi push up. Akazambika umwambaro amaze umwaka cyangwa imyaka 2. N'ayambazibwa ekyambalo ng'amaze omwaka oba emyaka emirala. Iyo ni isi. Eyo nsi. Kugira ngo twambare umwambaro w'icyubahiro. Tusobole okwambala ekyambalo eky'ekitiibwa. No mu bwami bwa data. Ne mu bwakabaka bwa kitaffe. Ntabwo ushobora kuzamurwa. Tosobola kubanga oyimusibwa. Kanguhereze urugero. Kankuwe ekyokulabirako. Nigeze rimwe gukora amasengesho. Tomo nayingira mu kusaba. Nyakora amezi 6. Nensaba emyezi 6. Uyu ni mubwira namwe mwumve. Ono bwe mba mugamba bino namwe muwulire. Kora amasengesho y'amezi 6. Nenyingira mu kusaba kw'emyezi 6. Ya dry. Dry. Bivuga ngo nasengaga uyu munsi. Nasabanga olwaleero. Ku cyumweru. Ku Sunday. No ku wa mbere. Ne ku lwokusooka. No ku wa kabiri. Ku lwokubiri. Nimugoroba ngasiburuka. Ongeze n'ensibuka. Enkya. Mwongera ngatangira iminsi 3 nentandike ennaku 3. Mbisenga amezi 6. Nensaba emyezi 6. Ndagenda ndumangana n'akagati. Nensobola okukala nembeera nga akati. Amasengesho nyarangije. Bwe namaliriza okusaba okwo. Imana irambwira ngo ngiye kukuzamura. Mukama n'angamba nze okuyimusa. Irambwira ngo mwana wanjye. N'angamba mwana wanjye. Ngiye kukuzamura. Nze okubanga nkuyimusa. Ni yego. Nengamba weewaawo. Nitegura kuzamurwa. Neteekateeka okuyimusibwa. Hashize nk'iminsi nk'itatu cyangwa 4 Imana ivuganye nanjye. Ennaku 3 oba 4 Mukama ng'ayogedde nange. Haba hari umugore arampamagara. Nga waliwo omukyala n'ankubira essimu. Arambwira ngo turimo turagurisha inzu. Ye twe tutunda ennyumba. Turimo turagurisha inzu. Tutunda Kandi nnyumba. inzu Ate ng'ennyumba amafaranga barimo baduhereza. Essente zibatuwa. Twebwe bivuga ngo barimo barakuraho miliyoni 3 kuzo dukeneye. Bajjako miliyoni 3. Dusengere. Tusabire. Tubone ayo mafaranga. Tusobole okufuna ssente ezo. Ndamubwira ni mu minsi 3. Ne mugamba mu nnaku Baraba 3. babishyuye amafaranga Bajja mushaka. kuba babawadde ssente Kubera z'emitala. imbaraga z'amasengesho nari ndimo. Amaanyi g'okusaba Imana go nari- ishyigikira amagambo Mukama uvuze ng'ayimiridde nange y'amafaranga barayishyura. olw'essente ezo ne Yari basasula. yambwiye ngo nibayishyura Yari yangambye baba ndaza basasula. kukugurira soda. Nja kukugulira soda. Umunsi bayishyuyeho. Olunaku babasasula. Anterera isimu. N'ankubira essimu. Ati ejo Enkya. uzaze dusangire soda. Ojje tunywe Isaha soda. 8 z'amanywa. Saa 8 z'emisana. Ndamubwira nti nzabaye nkugezeho. Ne mugamba nja kuba Saa 8 ntuuse. z'amanywa. Saa 8 z'emisana. Nari ngezeyo. Nali ng'amaze okutuukayo. Mvuye mu masengesho. Nvudde mu kusaba. Y'amezi agera muri 6. Myezi 6. Ndananiwe. Era nga ndi Umuntu mukoowu. ambwiye kungurira soda Ngambye nk'umuntu okungulira wasenze. soda ng'omuntu eyasabye. Ndagenda. Ne ŋŋenda. Ndashaka kugukomeza. Njagala kukugumya. Nkubwire abantu b'Imana ibyo tunyuramo. Buulira abaana ba Mukama be bayitamu. Ndagenda ngezeyo. Natuukayo. Yari umugore w'ibyara w'amabyara 3, umwana muto. Yari mukyala wa nsaala W'amabyara 3, 3. mwana muto. Kandi ari umurokore mu rusengero. Ate nga mulokole Yari mu kanisa. ashahagarara ku muryango Yari akicaza asaba abantu. ayimirira wali ku mulyango atuuza abantu. Hanyuma mageze. Oluvannyuma bwe natuuka. Turicara. Ne tuula. Yicara kuri iyi ntebe. Atuula ku ntebe Yewe yo. nicara hariya hirya. Nange ntuula Hagati ku eyo. hanyuramo imeza. Wakati ne bassaako emmeeza. Abana ubwo bwana butangira gusa n'ubukinakina mu Abana sitting batandika room, okusanya ahamagara sanya umukozi. mu sitting room, Aramutwara. n'ayita abakozi. Batwara. Urugi rusohoka hanze. Oluggi olufuluma ebweru. Inyuma mu gikari. Emabega eri mu Ararukinga. N'aluggala. Igishumuruzo arakibika. Ekisumuzo n'asiga nakyo. Jewe kirera nzi ngo n'abana Nze nga mmanyi nti abaana. Atenda ngo bongere Tayagala baddemu. Arongera. Hashize akanya. Wayitawo akabanga. Ajya ku rwa sitting room. N'agenda mu rwa sitting Ararukinga. room, n'aluggala. Akuramo igishumuruzo araza arakicarira. Era n'akituulira. Amaze kwicara. Yamala okutuula. Arambwira ati Theo. Agamba musumba Ndamuga Theo. nti Ngamba waawo. Ati ndashaka ko turyamana. Njagala twebake wamu. Ntabwo ari cyo ukivuze. Ngiye kukubwira ikintu kidasa n'icyo wambwiye kiri buze Nzo kugukomeza. kugamba ekintu ekitafanaga ekiwaŋŋambye era Umenye ekigenda aho okugumya. tujya tunyura nk'abarokore. Omanyi wa we tuyita Arambwira ati ng'abarokore. ndashaka ko turyamana. Njagala twebake wamu. Ndamubwira nti Ne mugamba wangi. Ndahaguruka. Neyimirira. Arambwira ati ndashaka ko turyamana. Njagala twebake wamu. Ndamubwira nti ntabwo uzi ko ndi umurokore. Tomanyi nti ndi mulokole. Nanjye arambaza ngo ntabwo uzi ko ndi umurokore. Naddamu n'ambuuza nange Ndamubaza tomanyi nti wowe uburokore bwawe ntabwo mbuzi. Ubwo burokore Ariko bwose jyewe ubwanjye ndabuzi. Naye ubwange mumanyi. Ntabwo ndyamana nawe. Sobola kwebaka naawe. Arambwira ngo N'aŋŋamba ureba hari igishumuruzo na kimwe kiri mu rugi. Olaba waliwo ekisumuzo na kimwe kiri mu rugi. Nsanga ibishumuruzo byose arabyicaranye, Ensanga arabyicaranye. ng'ebisumuzo byonna abituulidde. Arambwira ngo gira vuba. Agamba yita mu bwangu. Ngiye guhamagara kuri polisi. Ngenze kuba ku polisi. Nyibwire ko umpambiye mu nzu Bagambe iwanjye. nti nno nkutte lwa mpaka mu nyumba yange. Bazagufunga imyaka ntabwo uzavamo. Bajja kusiba emyaka mingi togenda vaayo. Ngiye kugukomeza. Nze okugumya. Nkubwire. Kubuulira engeri Iyo abalokole. tutageragejwe. Bwe tubanga tetugesebwa. Ntabwo ubwami bw'Imana butwemera. Obwakabaka bwa Katonda tebusobola kutukkirizaamu. Ndabyumviriza. Ne neewuniikiriza. Nsanga ngiye gufungwa. Ne nsanga ngenze kubanga nsibibwa. Arambwira ati byonyine umugabo wanjye nagusanga ahangaha. N'agamba kyokka omwana Bari wange abantu bakusanga bakomeye wano. cyane. Arambwira ati Ate umugabo nga wanjye bantu nagusanga bamaanyi. hano. Musajja wange bakusanga wano. Bagomba kugufunga. Balina okuba nga bakusiba. Afata isimu. Era n'akwata essimu. Arambwira turabikora cyangwa ntabwo ubikora. Agamba ogenda bikola oba nedda. Mbitekerezaho ndamubwira nti ndabikora. Ndowoozaako ne ngamba ngenda bikola. Turabikora nti ndabikora. Agamba ogenda bikola nti ye. Ndamubwira nti maze ubwo ngiye kubikora. Nga bwe ngenze obikola. Munyemerere tubikorere aha mu sitting room. Sikiriza tubikolere wano mu sitting Arambwira ati room. oya. Agamba nedda. Ati turajya mu gishenge wanjye. Tugenda mu kisenge wange. Ndamubwira nti ntabwo njyayo. Ngamba sigendayo. Arambwira ati kandi ngiye gutera kuri polisi. Era ngenze kukubira ku polisi. Ndamubwira nti nabyemeye kujya mu gishenge. Sikiriza ogendayo mu kisenge. Arambwira ati noneho gira vuba. Nangamba nti no yita Ndamubwira nti bwangu. nyemera umereze umunota umwe, idakika Nzikiriza. amasegonda 60. Mpe sekendi 3. Nsenge. Nsabe. Arambwira ati wenda kuza ugiye gusenga Manyi gwe ogenze kugeza kusaba igihe cyo abantu bose bari buzire. Tuusa abantu bagenda okujja. Ndamubwira nti nindenza idakika amasegonda 60, Bwe umunota umwe, basuza esekenesi 60, utere kuri polisi baze okube ku bantware. Poliisi bajje bantwale. Aravuga ati gira vuba. Agamba yita mu bwangu. Afata isimu, N'akwata essimu, areba iminota, aravuga ati ngiye kubara umunota. N'alaba n'agamba ngenze Nzamura amaboko. Nenyimusa emikono. Ndaramya. Nensinza. Umutima wanjye warariraga. Mutima gwange gwalinga okukulukuta amaziga. Nk'uko uri muri uyu munsi, Nga bw'okaaba olwaleero, umutima wanjye warariraga, mutima gwange gwali gukulukuta amaziga, ariko mu kanwa ndirimba. Mu kamwa nga nyimba. Naririmbaga indirimbo Nasinza yo kuramya, ng'oluyimba, ariko umutima wanjye Naye ng'omutima ntarimo ndamya, ahubwo mbwira Imana ngo Mana, Gamba Mukama, wanzaniye muri iyi nzu gusambana, wandeese ndi mu nyumba umukozi eno wawe, okwenda. Ndi umwana wawe. Ndi mwana wo. Ntangira kuramya. Entandika okusinza. Ndaramya, ndazamuka, Ensinza embeerezaamu. nzenguruka ya ntebe murundi umwe, Netoloola entebe eri. ndongera nzenguruka za ntebe murundi wa kabiri, Netoloola entebe eziri Mulundi wa gatatu. mulundi ogwokusatu. Ijwi rirambwira ngo, Eddoboozi ne liŋŋamba, umugore yari yicaye, mukyala yatudde, ijwi rirambwira ngo ako inyuma ugeze, eyo mabega otuuse, muturuka inyuma yita emabega kuri ya ntebe, wali ku ntebe eri, ufate umusaya wawe, okwate eri use n'uwutwara kuwe. Faanane nga alwesembeza. Umusaya wanjye ndenza ku ntebe ngutwara ku musaya Ensa we. ku ntebe era nenyugero Yarawegerezaho, nga sinaakusembeza ku lwange, amanuka buhoro, era nakka mpola, yikubita mu ntebe arasinzira. Neyeekuba mu ntebe era n'asumagira. Ijwi rirambwira ngo kurama kurayo igishumuruzo, Eddoboozi ne liŋŋamba, ukingure ugende, oggulewo ogende, kuko kubanga nutinda urapfira hano. Bw'olwa ogenda kufiira wano. Nkuramo igishumuruzo, Njamu ekisumuluzo, ndakingura, neggulawo, ndongera ndakinga, nenziramu nenzigala, ndirukanka, nenziruka, nkingura geti, nenzigula ndasohoka, geeti, ndiruka. Nenfuluma nga nziruka. Maze gusohoka, Bwe namala okufuluma, arampamagara, nankubira, arambaza ngo Teo, n'agamba Tewo, ati ikintu kigukuye muri iyi nzu ni igiki? Ekikujje mu nyumba eno ovuddemu otya? Ndavuga ni wowe uratekereza ko ikinkuye muri iyi nzu ari igiki? Olowooza kiki ekinzije mu nyumba? Arambwira ati ni Imana. N'angamba Katonda. Ndamubwira nti Imana yanjye irantabaye. Katonda wange anyambye. Arambwira ngo uhereye umunsi wa none, Okuva n'olunaku olwaleero, sinari umurokore, nadde sini ariko mulokole, ngiye kurokoka. Naye ngenze kulokoka. Ndagenda, Nengenda. ngeze mu rugo, Bwe natuuka ewaka, fata bag yanjye nyishyiramo imyenda, nzamuka umusozi. Nsaamu engoye nengenda ku Ndara lusozi. ku musozi njyenyine. Ensula ku lusozi nga ndi Umusozi wari ufite imbeho, imbeho lusozi iranyica. walina empewo nga Mu mpitirivu gitondo nk'isaha 3, ku macyanga ku ssaawa 3, ndaho ndimo ntengurwa nga kubera ndi awo imbeho. enanga nkikubira Nari mfite agahinda olw'empewo. kukubwira Imana ngo Mana, Nadde nyina ennaku okugamba Mukama, kuki wemeye konjyamo lwaki okkiriza muri uriya rugo ngendeyo? ngo njye gusambana? Maka gali nsobola okwenda. Kuki utambwiye kare ngo mbiteho? Lwaki tewambuulidde bukyali nga sinagenda? Ngiye kumva numva abantu barimo barahimbaza Nokula hirya. nempulira abantu nga gye bali batendereza. Imana irambwira ngo genda urasangamo umugore umeze gutya na gutya, umubwire amagambo ameze Genda gutya na gutya. kusinkana omukyala bwati ogenda mugamba ebigambo Ndagenda, bino neŋŋenda. ngezeyo musangamo, Tuukayo nemusangawo, yari groupe y'abantu nka 20. Yali ekibinja ky'abantu nga 20. Mpagarara ku giti, Nenyimira ku kiti, ndegama. neesigamiza ekiti ekyo. Uwari ubayoboye Yali abakulembedde aravuga ngo n'agamba nti utuzaniye ubutumwa? Otuleetedde amawulire? Ni. Ye. Ndamubwira nti Imana irambwiye Nemugamba Mukama ngo ŋŋambye uyu mugore gutya na gutya na gutya na gutya. omukyala ono bwati bwati. Aramubaza ati niko bimeze? Ambuuza bwe kiri. Undi ati cyane. Mulala n'agamba weewaawo. Undi ati umugabo arabazenguruka ahagarara inyuma yabo. N'abeetoona ayimirira emabega waabwe. Umugore arapfukama arihana. Kyala Amaze n'afukamira kwihana. neyenenya. Uwo mugabo yari imyaka nka 50. Myaka nga 45. Akubita agatwenge. Era n'aseka. Abari inyuma Abali akubita agatwenge, emabega ari umugabo w'inzobe yali nga irimo iyagayaga itya n'agahara. Era ng'alina ekiwala. Aravuga ngo niko, Agamba gwe, ngo uratekereza ngo uje hano rero ngo uje kuduhanurira? Olowooza nti wazze wano nti n'otulagule? Ngo ahubwo Imana ikuzanye ngo nkubone. Okuggyako Mukama yakuleese wano nti nkulabe. Imana irambwira ngo Mukama n'aŋŋamba, umugabo arambaza ngo ahantu wari uri isaha 8 z'amanywa, awantu isaha wadde oli 9 isaha 8 z'umugoroba washize urahazi? Omanyiiwo wayisaawo? Ndamubwira ngo iyi. Nemugamba weewaawo. Ko numva umugabo nkanzemo. Empulira nga munnaye nti Isaha 8 ahantu nari Isaha ndi, 8 ekifo muri kye rwa nange rugo, ndimu. isaha 9 z'amanywa. Makagali isaha 8. Aturahazi? Agamba omanyiyo? Ati uriya mugore uyu mugore ndeba wari uguhagaze imbere, Oli omukyala gwendaba yadde akuyimidde mu maaso, wamurebaga? Ati wadde ndabizi. omulaba te? Arambwira ngo Imana niyo yagutwayeyo. Agamba Katonda yakututteyo. Arambwira ngo umaze igihe uhamiriza Imana, Omaze ebbanga ng'okukakasa nti Katonda waali, none Imana yendaga kumenya yuko uyikunda. Mukama yadde ayagala kumanya nti n'omwagala. None. None yagutwayeyo Akututteyo ngo irebe kuyihamiriza kuyikunda. Agendeyo osobole okuba nga onyweza era okakasa nti n'omwagala. Imana irambwira ngo Imana Imana ngamba umugabo ati- arambwira ngo Imana yakugerageje, Katonda adde ng'akugesa isanga uyikunda. N'asanga ng'omwagala. Imana irambwira ngo nakugerageje, N'agamba nadde nsanga nkugezesa urankunda. Ensanga ng'onjagala. Irambwira ngo none Agamba kaakano umenye ngo utandukanye n'abandi basore, nti oli umenye ngo mwafu utandukanye n'abavubuka n'abandi bana. oli mwafu Irambwira n'abantu ngo abalala. wowe naguhamagariye kunkorera, Gwe nakuyita okunkolera. utankorera uri muzima, Batopereza ng'oli mulamu. uzankorera uri ikimuga Ojja kitagira amaguru. kupereza ng'oli mulema nga tolina magulu. Irambwira ngo promotion nashakaga Agamba kuguhereza, okukuzibwa kwe nshaka mbadde njagala okuwa kukuzamura, irambwira okuyimusa ngo ndakuzamura. N'agamba era nkuyimusizza. Nshuti yanjye, Kwano gwange, ntabwo Imana yitaye ku mwana w'umuhungu wawe yagukura mu maso. Tafuddeeyo eri omwana w'obulenzi sobola Ntabwo okuba nga Imana yitaye ku mugore wawe yagukura mu maso ugasigariraho. Ayinza okumujja mu maaso go. Ntabwo yitaye ku mugabo wawe Tafuddeeyo eri yagukura omwana mu maso ayinza ugasigariraho. okujja mu maaso go n'osigalira. Umugabo witwa Yobu Amayitibwa Yobu yarageragejwe, yagezesebbwa, amatungo ashiraho, ente abana zigwaho, bose, abaana bona, abakobwa n'abahungu abaana bamushiraho. b'obuwala n'obulenzi ne baggwawo. Asigarana n'umugore umubwira ngo N'asigala n'omukyala ihakana Imana yawe osobola nurangiza okuba nga wipfire. wewakane Mukama era okumaliriza ng'ofudde. Imana ijya yemera Mukama era akkiriza uwagufataga amaboko eyadde ng'akuwanirira agatwarwa, era n'avaawo, ugasigarana bakubwira ngo ariko ubundi womaze iki? N'osigala n'abagamba ye gwe ogasa ki? Ikagukuraho uwari inkingi yawe, N'akuggyako yadde nga mpagiyo, ikagusigariza abadafite icyo bakumariye. N'akulekera abatalina kye bagasa. Iyo wemeye Bw'oba okkiriza ukamenya ngo ni Imana, n'omanya nti ye Katonda, ntuyitotombere, n'otemulugunya, ntuyibuze amahoro, n'otamuza mirembe, Imana ivayo ikakubera inkingi. Katonda avaayo n'afuuka Imana ivayo empagi, ikakubera inkingi. Avaayo n'afuuka empagiyo. Mama, Mami, mu cyimbo cy'umwana wawe, mu kifo ky'omwana wo, izahahagarara yokabyara. Agenda kuyimirirawo oyo omuzadde. Mu cyimbo cy'umwana wawe, Mu kifo ky'omwana wo, izahahagarara. Agenda yimirirawo Mukama. Reka ngukomeze inshuro ya kabiri. Reka nkugumye We omuliro nkureke. gwokubiri. Ukwezi kwa mushanju umudamu wanjye yararwaye. Mwezi ogw'omusanvu omukyala wange yalwala. Ararwara nabo baramutwara kwa muganga. Alwala n'akoseka nnyo n'agenda eri dokita. Baravuga ngo umwana uri mu nda ye yamaze gupfa. Bagamba omwana ali mu lubuto lwe amaze okufa. Nari mvuga nari ndi mu masengesho y'iminsi 366. Nali ndi mu kusaba kw'ennaku 366. Ari mu masengesho ya 366. Ali mu nnaku 366. Ari mu kwezi kwa nyuma ko guhendera amasengesho. Ate nga gwe mwezi ogusembayo okumaliriza okusaba okwo. Umva uburyo bwo tugeragezwa Wulira engeri gye tugezesebwa nk'abana b'Imana. Ng'abaana ba Katonda. Tugeze kuri dogita, Twatuuka ewa dokita, aravuga ati nta kindi gikurikiraho usibye kumushemeza. Tewali kiddirira mpozi okumulongoosa. Umudamu wanjye ni inshuti yanjye magara. Mukyala wange mukwano gwange owannamaddala. Andeba mu maso, N'antunuulira mu maaso, araboroga, era n'akulukuta amaziga. Ani Imana yibare ko yakubeshejeho. Kama yebale kubanga era oli mulamu. Imana ishimwe ko yatwaye ibyayo ugasigara. Kama yebale kubanga yatwala ebi era n'osigala ng'oli Ni mulamu. mushuti wanjye magara. Mukwano gwange nnyo. Andeba mu maso, araboroga, N'antunuulira mu maaso n'akulukuta amaziga. arambwira ngo Imana yari iduhaye umwana, Kama yadde atuwadde omwana, none umwana yapfuye. Kaakati omwana afudde. Arambaza ngo Imana, arambaza ngo dogita avuze ko umwana yapfuye, Dokita ayogedde nti omwana wowe Imana yawe gwe Katonda wo iravuga iki? Ayogera ki? Arambaga nk'uko ndamureba, Naye mutunuulira, yari yicaye mufashe ku bitugu. Dde atudde nga mukute wano ku bibega. Ndamubwira ngo aka kanya Ne mugamba akaseera kano network y'Imana ntabwo nyifite. Network ya Mukama sigiina. Nari maze imyaka igera muri cumi na Emaze emyaka 10 n'egisobamu Imana yarankijije ulcers. Kama nga yamponyeza ulcer. Nangwa byararangiye, Nga byaggwanga ariko uwo munsi ubu naye olunaku olwo ulcers zajemo. Nawulira nga ulcer ekomyewo. Numva igifu kirambo Nempulira nga Kimwe ulcer kiransi. zikomyewo. Ndamureba, Nemutunuulira, ndeba uko ameze, nendaba nga bwali, ndeba uko niyo ntekereza. Nendaba gwalowooza. Nsohoka hanze buhoro. Nenfuluma ebweru mpola mpola. Ndamuta. Era nemuleka. Ndagenda mpagara nkara mu muryango. Neyimiranga wali ku mulyango. Hari imodoka ya hariya twari Wali twagiye. omoloka ya haliya. Nzamura amaboko. Nenyimusa emikono waggulu. Mbwira Imana ngo imyaka yose maze Emyaka gyonna gye maze nyoboye umurimo wawe, nga ndi ku mulimu gwo, ntabwo ndakwitotombera. Semulugunyanga n'akamu. Akanwa kanjye Akamwa kange ntikaravamo ijambo ribi tekafulumangamu kigambo ekibi ryatuma umbona nabi. Ekiteeta okuntunoza None bubi. Mana, ndakwinginze, Kaakano nkwegayidde dore Mukama, ikimbayeho. Kino ekituuse. N'ubu umutima wanjye Mutima gwange utuzi. Leka omutima gwange okakkane. Kanwa kanjye Akamwa kange utuzi. okakkane. Imana yanjye iracyakiranuka. Katonda wange akyali mutuukirivu. Mbwira Imana ngo Mana, Eŋŋamba Mukama, ufate umutima wanjye, kwata omutima ufate gwange, ubwenge bwanjye, kwata amagezi gange, ufate ururimi rwanjye, kwata olulimi lwange, ntaza kuvuga ijambo neme ryagucumura. okwogera ekigambo ekibi Mbwira nnyo. Imana ngo urakoze ko nkomeje. Gamba Mukama webale okuŋŋumya. Amen. Amiina. Amen. Mami, uyu munsi ndakomeye. Olwaleero era ne munywevu naguma. Nanjye nuko. Ubu Akano kuva bamaze kumushimiza, abamaze omulongoosa, so nibwo ahubwo se narakariye Satani kuruta uko najyaga namurakariye kuruta uko najyaga murakariye. Asungwalya Nkorera Sitaani Imana kuruta uko najyaga nyikorera. Nempeereza Mukama okusinga nga bwe nali muweereza. Hari icyiza Waliwo ekituufu gishaka ngo ducike intege. Kyagala Hari tuggwemu amaanyi. icyiza Waliwo ekijja gishaka ngo aho wari ugeze kyagala wobadde ugaruke otuuse inyuma iyo osobola okuba nga odde wavuye, emabega uhave. gyewava oveewo. Umva nk'ubwire. Wulira nkubulira. Abana badushizeho, Baana batuweddewo, turabo kubaha Imana. Tuli bakwesa Katonda Tubyaye, nga tuzadde, turabo kubaha Imana. Tuli Kandi tutabyaye, era nga turabo tetuzadde, kubaha Imana. Tuliwo bakwesa Uyu munsi wa Katonda. none, Olunaku olwaleero, umwe yaragiye, omulala yagenda, ariko usigaranye abandi inshuti naye yawe. osigaza abalala. Hari umuntu w'ingumba Waliwo utarabyaraho, omuntu omugumba atanazaala, ufite imyaka 60, alina 70, emyaka 60 akaba atarabyaraho, nga tanazaala, kandi aracyubashya Imana. Ate ng'akyawa Katonda ekitiibwa. Ubwire Satani ngo Satani, Ogambe Setaani te Setaani, uve muri jyewe. Ove mu bulamu bwange. Ubwire Satani ngo Satani, Ambe Sitaani, uve mu buzima bwanjye. Ove mu bulamu bwange. Ntabwo nywa, ntabwo ndya, ndababara. Urababara. Ibyo kurya byarananiye. Ndavuze ngo umushumba ko atubwiye ngo dusenge iminsi 3 kandi nkaba mbishaka, ubu si ko nafite amani. Gusa Muhobere mami, muhobere umukecuru, muhobere umukecuru wawe. Pastor, murahari umwana. Imana yacu irashoboye. Katonda waffe era asobola. Ujye uve mu gituza cya mama pasiteri ukize. Ove mu kifuba kya mukyala musumba nga owonyezeddwa. Kandi ni umukozi w'Imana, Imana iri muri we Ate muweereza iraguhoza Mukama. amarira, Katonda ali mu iragukomeza, ye, agenda irakomora. kugumya, agenda kusangula amaziga go. Bivuze ngo twarenze ibigeragezo. Kulokoka tekigamba nti no Nta nubwo kurokoka bivuze ngo ntabwo Imana yakwemera ko Satani akugerageza. Kulokoka No, no, tekigamba no, no. nti Setaani tasobola kugeza. Kandi buri muntu wese Ate buli kinoomu yenna ageragezwa bingana n'uko ari. Agezesebwa okusinziira nga bw'ali. Buri wese ageragezwa bingana n'icyo yashobora kugeragezwamo. Buli muntu yenna agezesebwa okusinziira ng'ekyo ky'alina okuba nga agezesebwamu. Ntabwo wageragerezwa ku rubyaro kandi utarabyara. Tosobola kugezesebwa ku zadde nga tonazaala. Mana nanjye kurebe neza umwana Katonda wawe. wange atunzemu ereseera ekisa. Ntabwo wageragerezwa ku matungo kandi ntayo Tosobola ugira. kugezesebwa eri ku ntobo amatungo ate Ntabwo nga toyina. wageragerezwa mu iseni kandi utazitunga. Tosobola kugezesebwa ku sente ate nga toziina. Icyo ufite nicyo ugeragerezwamo. Ekyo ky'olina kirina Uko ungana niko okubagezesebwa. ugeragerezwamo. Nga bwe Ikigeragezo wenkana cyanjye ntabwo ekigezo cyangana cyange n'icyawe. kisobola Nta nubwo kwenkana n'ekyo. Imana yakwemera kuguhereza Ate Mukama ikigeragezo tasobola kingahe kukkiriza okuwa kiruta ekigezo kwizera kwawe. ekisukulumira Imana izana okukkiriza ikiza, kwo. Imana izana n'ikingana kwera Aleeta kwizera kwawe. ekyenkana n'okukkiriza kwo. Izere. Kkiriza. Nishima. Amen. Mushumba, ikindi byenda kuba none ibintu byarangerageze. Nabwiye umwana ngo ariko se wagiye ukora uriya mwana wakakunda umwana mami noyenda ngufe nkakangu. Ndavuga kanshaba, ndavuga ngo ibyo nibyo nakomerekeye ariko mumbabarire. Mbabarira mushumba. Imana Ijuru ikubabarire. rimba Imana yawe Imana mbabarire. ikubabarire. Ndavuga nti tugenda kamwora. Imana ikubabarire, witinya. Totya. Witinya. Totya. Witinya, witinya, abasigaye turabasengera babeho. Neza. Mukama agenda kukola bulungi. Imana iraza kuguha amahoro. Agenda kukuwa emirembe. Imana iraza kukuzamura. Mukama agenda kubanga gumiikiriza era guma. Kanisa mwena. Abaza ekkanisa mwena. Munsasira abakutaara omutima. Sonyiwa oyinza okuba nga Konka owedde. nakira. Naye mponye. Nakira. Mponye. Ninja kushutama naimwe omu biro 3. Kutuula wamu nammwe mu nnaku 3. Uraza gukirira kimwe. Ogenda Nja kuwonera kukira. ddala. Cyane. Abaana banje boona banteereire amasimu. Mami omwe nakora omuri Kampala, Omwe nyowe akorera kanta Kampala. kikora, ondiijo niinyenda kushwera, nyine akoojo kamwe. Mbwenu omwana oku yabeire ari aho naaheza kutendereza. Ntakamurigire, nahingwa nagira nti Mukama nyenda kukugambira ekintu kyangye omu kyama, tinkwenda ababona bakihure. Nagira nti beitu Mukama tonshumbusha, onshumbushe emigabo ebiri, omuhamagara gatawaho, kandi ogarukye onkore eby'embabazi, onshumbushe. Omwojo wangye taine mukazi, nani nshaba ogwo w'omukuramya mwena n'omushumba ogwo ngu amuhe omukazi, akomore Mbasinga, amukomore nawe akore gye. Yego. Abafiri n'abandi. Mukama omurungi akumpere Imana iguhe omugisha. umugisha. Tonda abonye omukisa. Abaheereza Mukama abahe omugisha. Ogwo omwishiki tuteraterane naho nooriya twabugabugana agu nonzaarwa nawe nooriya, ni bato bangye, ni barumuna bangye. Yego. Omurungi abahe omugisha, Imana akuhe iguhe amajuta umugisha, kandi akurinde ensi egi agikushereke. Imana iguhe umugisha mama.